Семичу. Shuti muteza amatwi radio Rwanda namwe bakunze bikinamico mwiriweho uyu mugoroba indamutsa za Arabie zabateguriye igice cya mbere cy'umukino witwa Narisenyeye wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'itorero indamutsa nta kibi nko kubonisha itambuga turwo wari wambaye ukayiruka inyuma utazi yugana kandi warahawe ubwenge ngo bukuyobore nk'uyu mugabo wisenyeye yibwira ko aronze nimukurikira umukino Nizere ko ibintu byawe byose wamaze kubishyira ku murongo mwana wanjye. Ntuze kugera ku kibuga cy'indege ngo numve uvuga ngo ikinakibagiwe, kiriya nakibagiwe. Dore ko wiriwe wizenguruka aho umunsi wose ntazi cyagutesheje umutwe. Byose biteguye neza mama. Buri kintu cyose kiri mu mwanya wacyo ntugire ikibazo. Yego mwana wanjye. Namenye utazamera nk'umuhungu wanjye ubwo yagendaga abagwe. Nabonaga yataye umutwe rwose. Kuburyo twageze ku kibuga tugasanga karaseri yashyizemo ibyangombwa bye yayisize urabeshye iyo tutagira uriya mumotari imfura nzima se ngo yiruka amasigamana yararase indege rwose ibyo abagwire biri ku murongo namufashije kubitegura neza mama ikintu cyose kiri mu mwanya wacyo rwose ibyangombwa bye biri muri kariya gakapa heka mu mugongo uretse ko numva igitima kiri pum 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 Fitugo ko kugenda mu ndege nyine kujya kuba ahantu kureba mama wanjye n'abavandimwe banjye Ntugira ikibazo ugiye aho usanga umuntu zibagwiye rwose wampa nanjye nkazatsinda neza nkawe na musaza wanjye nkazoherezwa kwiga muri iryo shuri bavuga ry'abahanga mu mahanga bagwiye Nari nkuzaniye ubutumwa buzanshyirira umwana wanjye rero kandi usagira urugendo rwiza mwana mwiza uzige neza utsinde cyane kandi uhora uzirikana aho uzize mama wawe n'abandi bana muvukana sibyo uzige udafite ikibazo mama wawe turi kumwe nawe rwose nkwifurije amahirwe masa mukobwa mwiza murakoze cyane Nangiye niba ari uzampera musaza wanjye yemenye ibi ukamumbwirira ko mukumbuye kandi mukunda cyane nakorekanye ishyire mu gikapu utayisiga hano ku meza yanyu ahubwo se wa mukobwa ko yavuze ko agaruka kukureba akagutuma nkaba mbona atari kuza yavuze ko azamwivugishiriza kuri telefone mu mwihorere ibyo abakundana nta wabimenya nishi karame dutahe rero njye ndumva nagumana nabagwire mama ngakomeza nkamureba icyokora kuko ndabona umwitegereza nk'uko witegerezaga musaza wawe umunsi agenda rega nanjye ndi nkamukuruye mama nishi uyu mwana twakoze tudasigana nyina abantu bose bakatwita impanga batazi ko muruta ubu rero ahombye umunyamabanga baganira gutuntu twose ibyo uvuze nibyo rwose abantu bahoranaga ibiganiro bidashira hari ubwo mwajyaga mu cyumba hariya mugaseka nkagira amatsiko yo kumenya icyo musetse musezereye uzi dutahe mama w'umwanya baganire turi harabura umwanya muto bakaza kumutwara bagwi karamenishi aguruka ngo uhobere inshuti yanjye bagwi karamenishi urabizi ko ngukunda nka mukuru wanjye ndabizi shereye urabizi ko ntazigera nkwibagirwa ndakwinginze nanjye ntuzanyibagirwa birakajya kure nugera iyo ugiye ukahabona izindi nshuti uzibwe ko ufite agashuti ko mu bwana kitwa nishimwe ntuzibagirwa amabanga njye nawe tubikiranye nukuri ibyo mbwiye bizahora ku nkingi y'umutima wanjye sibyo wakose kandi amayeri nakoresheje kugira ngo nsinde mbone uko njya kwigura yazi sibyo uzayakoreshe rero wabona nawe umwaka utaha ubaye mu bakobwa batsinze neza mu gihugu maze ukansangayo sibyo azige neza atsinde cyane abona uko akomeza mu mashuri makuru yo mu gihugu cyacu kuko arabizi neza ko ntamurekura mva kandi murakoze cyane simba herekeje namwe murabibona ko meze nk'ufite umugeni mu nzu reka nsikende ariko numva ntabishaka
Mama. Ndakumva mwana wanje. Kunyitegereza cyane. Sayine n'igice ziraburi minota 30 yonyine baguye. Ndabibona. Kandi nibwo imodoka igukura hani hagera. Ugiye kumara imyaka itari mike utari kumwe na mama wawe. Wari ubizi neza? Ndabizi cyane mama. Kandi simbyicuza kuko narabisengeye ndanabikorera. Yego mwana wanje. Narize cyane kugira ngo nsinde ku rwego rwamfashije kubona iyi bourse. Mwana wa Karama. Uribuka amagambo nakubwiye ukigera mu bwangavu umunsi uzo ukambwira uti mama nabonye imihango y'abakobwa. Ndayibuka mama. Warabanje urambwira uti ni ibyishimo ko wakuze mwana wanjye. Yego. Urabangira uti mwana wanjye uyu myaka ugezemo n'imyaka yo gushukika. Urabyibuka mukobwa mwiza. Ndabyibuka. Urangira uti ni imyaka yo gutekereza ko ukomeye kandi nyamara uroroshye cyane umeze nk'urwondo rusukuma. Wongeraho nyine ko icyo ari cyo cyose cyamutaza. Uzi kutibagirwa mwana wa? Yes, sinshobora. Nuko nyine urongera uti ni imyaka yo kumva nyine ngo nshyushye cyane nyine mfite ibyiyumviro byantera kwiyumvamo nyine ibintu bidahari mbese byabarenga. Ndabyibuka cyane twicaye mu gikoni utetse ibishyimbo. Ndabyibuka mu mukobwa mwiza. Ndongera nti ibikuzengurutse bigukurura kandi bishashagirana ni byinshi ariko uzihangana ubanze ukure kandi wige ukizeho umwete urangize amashuri yawe mukobwa mwiza. Nabyo ndabyibuka. Nibyo gukunda no gukundwa ni byiza ariko bikaba byiza cyane iyo bikozwe mu gihe gikwiriye. Ngo mama byose ndabyibuka kandi nzabizirikana mubyeyi wanjye. Sinzagutetereza mama. Ndakumva mukobwa mwiza. Waraturuhiye mu gukura kwanjye sinakubonye uryama. Uhora gucuragana kugira ngo ngere aho ngeza. Uhumure nzakwambika ikamba ry'ababyeyi. Humura mukobwa mwiza. Nzagutuza heza mama wanjye. Humura ihangane mukobwa mwiza. Yego. Uzige neza bagwire mwana wanjye. Ngufatiye iry'iburyo. Uzazirikana aho dusize nge na barumuna bawe. Kandi rero ngufitiye inkuru nziza. Inkuru nziza yiyo mama. Umukobwa ugiye kwiga kaminuza ubu maze gukura. Ntuzakomeze gufunga umutima wawe. Uzemere bagukunde. Ndabizi ko wahakaniye benshi. Bamwe nzi n'amazina yabo. Zikoro nkanzi. Gusa uzitonde ushishoze. Ariko mama uri mubi. Gutete. Ushobora kuba ujya unyumviriza nganirana nishimwe ndakubonye. Ayo makosa sinayakora mwana wa. Nibyo. Nubwo ntavuga ko ntagira amatsiko yo kubumva ariko abagiye baza hano bagataha bababaye ndabazi mwana wa. Ndabeshya? Ntabwo ubeshya. Inkuru nziza nari ngufitiye nta yindi rero. Nuko ubu noneho wemerewe gusubiza yego. Oh. Ariko ukabanza ugashishoza. Mama nawe. Mani izamubwo bushishozi. Izabuguha yaranabuguhaye. Byoroshye pe. Ubuje wese aza yivuga ibyiza kandi yigize umwana mwiza. Niyo mpamvu bisaba gushishoza. Ubuse ko numva bazindutse kuko ya minota 30 birashize. Ibihe birihuta cyane mwana wanjye. Kandi wa mugani wa wa muririmbyi uko byihuta niko benshi bayobagurika batazi iyo bajya. Ibyo. Akiri iyi foto. Niyo umuryango wacu ujye utureba wumve ukomeye. Yeme. Akira n'uyu mubyeyi nisunga uko ndushye mwana wanjye. Ajya gukomeza azagufashe gukomera no kwibuka kuri umukobwa w'agaciro. Urakoze mama. Bizatuma wiyubaha utegereza igihe gikwiriye. Yesu we, ubaye kimimi usikuze mwese tukora 18 zose be ubwo ko telefone yanjye ntiwayumvise. Wese kuki wasize telefone ukagenda kuko mimi ndaba numva icyongereza urumubwire. Nari mpuze sha disi ndumva mbabaye umukunzi wanjye yaryamye ababaye. Ndebera no kuri uko yanyandikiye. Yo yakwandikiye ngo iki? Do kandi soma iyi message urebe na bega. Hai mukunzi, naguhamagaye kenshi ndakubura ariko nizere ko uri amahoro mukobwa nahisemo. Ngiye gukuraho telefone nk'uko bisanzwe. Ndashaka gusinzira amasaha make
nkabyuka njya gukiraka mbere yo kujya kwiga. Yo. Ugira ijoro ryiza mwana wa mabukwe kandi undote. Ndagukunda birenze uko ubitekereza. Himbaza wawe. Ukoze ugiye kurizwa ni iki? Muri iyi minsi umukunzi wamufashe nabi cyane Mimi. Uwo musore uramuhimukira ni ukuri. Ejo hashize yaraguhamagaye arakubura. Ubu yaguhamagaye inshuro 18 zose arakubura wataye telefone muri iki cyumba wibereye mu bindi. Nako wagiye kwa profesa. Mbabarira cyane be, mbabarira rwose. Imboga zibona abana sha. Gukundwa n'umusore mwiza ufite vision. Akagukunda n'umutima we wose. Akakwitaho ntugire icyo ubura. Warangiza ukamuca inyuma. Ariko we. Urumva wowe utari kurengera. Asa n'ufite. Uri inshuti yanjye sinareka kukugira inama Mimi. Kandi profesa arakurangaza. Kandi uretse gukabya gukunda utuntu. Ntacyo wigeze ushaka ngo umukunzi wawe akibure. Si wowe mukobwa wa mbere waguriye mudasobwa uje gutangira kaminuza. Koko. Be, nta mugabo uzankunda ngo umwigizeyo. Uranyumva? Ubuzima ni igice, ni bugufi mwana. Sinzizirika ntegereje umusore ugomba kwiga imyaka 7. Mbuze icyo mvuga ni ukuri. Ubwo se koko inkuru zigenda. Umunsi yagurutse ikagenda ikagera kuri Himbaza akamenya ibyo ubamo bizagenda bite. Ariko umuntu uri mu kindi gihugu, ku wundi mugabane, urumva azamenya ati ibibera hano. Keretse numvamo. Njyewe, uri inshuti yanjye sinakuvamo. Ariko si uko ntababazwa n'ibyo ukorera undi mwana Mimi. Be, nakubeshye kugira ngo uyu mugoroba nshike profesa habaye ahimana. Habuze gato neza neza. Nyine nuko sinzi ukuntu akenge kagarutse ndamuheshya ngo ndi mu mihango. Ubwo kino kigabo byatangiye ugitwaza ibitabo none bigeze aho ngo Mimi. Beza we. Koko. Cyakora nakubeshye nsigaye mwiyumvamo ukuntu pe. Ni umugabo mwiza ufite byose nari nkeneye ku mugabo. Nyumvira. Ni umuhanga, ni mwiza, be ateye neza, uzi ikindi arakize. Nakubajije ngo ni umugabo wawe. Wawe se. Nashaka uwo abandi yambara neza, noneho ahumura neza, aseka neza. Mimi rekeraho, rekeraho sha, nta soni. Uzi uko uvuga utyo ari umugabo w'abandi. None se. Ajya kunyegera nkamuhunga kugeza mpuye n'urukuta rw'inzabamo. Kagire inkuru. Akanyubararaho wese. Dore ko nasomba cyane. Akanyegekaho umusaya. Ubwanwa bwe bukankira igita. Nkumva ndatitiye neza neza. We yari ayoboye ko asize umugore mu rugo. Heko mana, ndumiwe koko. Umva ubwanwa bwe bwankozeho. Atangira kumpumekera mu gutwi. Maze mbere iby'uyu mubiri wose. Nawe arabibona ko mfite ubwoba bwinshi. Maze arambwira ngo humura keretse ubyemeye. Uko umbwire ayo magambo watwawe, niko numva uri igicucu nyuma y'ibindi byose Mimi. Nyamara nawe byakubaho be. Ubwo se wamwikura gute koko? Ntibyagaragara nk'ikinyabupfura gike. Njyewe naba nagiwe kuhakora iki se? Cyangwa umunyago w'umugabo wubatse yagera ubwo angezaho nabyemeye? Bagiye mwihagarara hariko. Mimi, uretse nawe ufite fiance ugukunda akaguha ibyo ukeneye byose. Ibyo utamufite sinakwandavura mu bagabo bubatse ngo nuko bafite amafaranga. No. Mimi, rwose ndagusabye. Gabonyaga kungunuriya mu profeseri. Naho ubundi azagusenyera. Nakuze abawe senyeye. Ntabwo waretse nkisinzira ko nani wa mugore. Mbese nkuri ko usinzira njye nabuze ibitotsi. Uzi ibitotsi wabujijwe ni iki? Wabuze icyo urya? Wabuze minerivare y'abana? Hari fagitire n'imwe itishyuye mu nzu tugomba kwishyura. Ibyo rero nibyo wumva ko bikenewe gusa. None se ubwo wumva ikindi kiguhangayikije kugeza ubwo ibitotsi ari iki? Uretse ubutesi. Abandi barumiwe nawe urebye aho ngaho. Ntabitotsi wabiburiye. Tuvuge ko iwacu ntarya agakama. Wasanze iwacu dukenye ku buryo nahavangwa no kubura icyo ndya cyangwa kurara habi. Ngira amatiku, ubwo se kandi ushatse kuvuga iki? Nshatse kuvuga ko nubwo wampa ibiryo by'isi yose ukanyihunza nk'uko usigaye umeze muri iyi minsi. Ntacyo byamarije. Kamari mugabo wanjye wahinduwe n'iki? Ko weekend yajyaga kugera dukumburanye kandi waza bikagenda neza. Niki cyakubayeho? Ukwezi kurashira. Abiragashira. Atatakiyirika nta weekend utashye. Wagira ngo uratashye ukagwa nk'igiti koko. Nasi nzareke akazi nzi nicara ngaho ntunge wa mugore we. None se ndavuze ngo uzareke akazi sheri. None ko n'ufite ibirego byinshi nk'ibyarizwe Yezu w'i Nazareti. Ikiza ni uko niba ufite ikibazo wakimbwira Kamari.
kukongira nyana nagukoraho kanshibura nkongira nuko nkora wa muguri nkongira kunkora ugende gose ndaguhonganya kwiryamira mu kindi cyumba he kwiryamira n'abantu cyamuke abashitse isubwo byuvuze wabikora koko kama akora nyine mu gihumbu z'amahoro ariko mana nambujije amahuye mu kambuzi bitose genda bifite reka nisinzirire rero kama niki nagukoreye gituma umpima byeza hangaha ko niba hari n'uwo duteranyije bimbwire mbimenye kuko niyo nagahimano gakabije twarameze nyakoko mbese intoki zanjye zisigaye ziguhanda wa mugore kandi wa mugore urakungura ubwo abana bakumvise urira uvuga ibyo by'intoki wabunda mbese wababwira kuri kurizwa n'iki wowe se wababwira ko ndizwa n'iki kama niba wumva utakinshaka rwose uzavugisha ukuri reka kunyicana ubugingo bigeze ahangaha mbese urumva ibyo ngibyo ari byo gusekwa kama umunyabishoboye wanafata ku ngufu mada ariko ye reka niryamire ntongere kunduhira mu matwi urakoze kundeka gato nkumva amajwi y'amatungo yawe iwanyu shanishi ntushobora kumva ukuntu nishimye sinari nzi ko umuntu akumbura agakumbura inka inyoni umugezi w'iwabo inkoko ihene n'urutoki ntushobora kumva uko nkumbuye nge nawe tuzamuka muri ka kayira kazamuka mu rutoki rw'iwanyu kaga ninyine gahinguka iwacu mu gikari tugaca mu cyanzu mperekeje tugahagarara umwanya munini tuganira iruhande rw'ikiraro cy'iwacu mba ndabikumbuye ibyo rero hanyuma ukongera ukamperekeza tugaherekeranya inshuro nk'eshanu twananiwe gutandukana ibyo sha cyane cyane mu biruhuko ngaho mbwira rero bagwi bimeze bite ugenda ute mu mihanda yo mu mahanga utega bisi gute ujya guhaha gute mbese mfite amatsiko menshi sama sinzi ko nari kubwira nishi babarero nawe utanze arari nyuzuye ene kino musaza yumva naratakaye rahira rero cha nuko nyine narateze ndengaho ntaha ngera ahantu ntazi ndibura neza nuko nyine ndamuhamagara aza kuntwara ariko sha namugorewe n'uyu munsi aracyanseka aracyabinyurire ibindi byo ntakubeshye mbona ameze nk'ukina kwiri aho hibagwi uransekeje n'ukuri cha isekeje ndese nishimbwira meze neza bagwi ndiga cyane nk'uko bisanzwe nditeguye rwose n'inkora ikizamini nzatsinda neza shamana imana izabigufashe mu gufatira iryo buryo bwe nizere ko nawe wiga neza ushyizeho umwete ukazaza ukavura amaso sebinagana shamana bivuga sebinagana niwe muntu watumye nifuza kuvura amaso nshaka gukura mubona mu isantire y'iwacu asabiriza atagira umwitaho namuganiriza akambwira ko famiye yamuzanye kuba mujugunye akiri umwana kuko yari amaze guhuma byarambabaje sha ndabizi mama waramufashaga cyane waramukurikiranye ujya no kumusabira icumbi mu bihaye imana baramwakira banamwitaho nabonye ko yigira ubushobozi wari kumuvuza cyane kumuvuza byo nuko nanaganiriye na muganga w'amaso akambwira ko abantu benshi bahuma kandi bari kuvurwa bagakira humuruziga kandi ugaruka usanga inshuti yawe sebinagana akiriho ahubwo nimbona akanya nzajya kumugusurira yego sha njye nkunda ukuntu yumva umuntu agahita amumenya kandi atabona sha nanjye ndabimukundira hanyuma sebinagana reka tumureke nishe hari icyo nshaka kukubwira ngo uteze amatwi n'amatsiko menshi inshuti yanjye nishe karama nyine hari icyo nshaka kukubwira kuri musaza wawe bimeze bite bagwi musaza wanjye ararwaye oya ni muzima gusa nyine n'ibanga ryanjye nawe nishimye himbaza ntazabimenye nubwo himbaza ari musaza wanjye nkabamukunda wibuke kuri inshuti yanjye ntakuvamo bagwi ndagukunda cyane urabizi shanishi karame
Nibyo koko himbaza afite fiance tuzi twese ari we Mimi. Ariko niba narasaze simbizi. Himbaza ndamukunda. Yewe. Mungu kibagwi. Bayo gusushimishijwe ni. Bagwire we, icyo ni kifuzo cyanjye kuva kera. Ndishimye. Nacyo bikimariye sha. Kubera iki? Ebizi ko himbaza yadufashaga mu masomo yacu tukira abana tukabimukundira. Ongere inaha rero nkabona ukuntu anyitaho, anyitangira, akamfasha. Navumbuye ko namukunze kera. Umva. Uwo musore mwiza akaba musaza wanjye nkunda ntagucika, si byo bagwi? Akomeje uzi ko wagira ngo ntuzi ko himbaza afite fiance. None si bitu bigenze dute Josephine? Kukubwira ngo witegure tujye kwa muganga ukamakanira, urakomeza urucya gutya kugeza ryari? Maze igihe mbicecetse mukanye. Baba we. Impamvu naguhamagaye ni ukugira ngo nkwekirwe mfuye nshuti yanjye. Baba we. Ubundi uzabibwira abana banjye. None se warivuje? Yego narivuje rwose. Urwaye iki se? Urwaye iki Jose? Igifu mukanye. Kuva nabura umugabo wanjye natangiye kurwara igifu nkivuza bisanzwe nkoroherwa, ariko wapi byaranze. Ibyo ndabizi Josephine. Mu mezi nk'atatu ashize rero natangiye kumva ububabare budasanzwe. Narya nkumva ibyo nariye byose bimpagazemo nijoro sindyame pe. Nkarara ndibwa ijoro ryose rikankeraho. Ariko nkihagararaho sintake kugira ngo abana batanyumva bakagira ubwoba, bityo bagahamagara mukuru wabo bakabimubwira akananirwa kwiyigira. Ndakumva tese. Awi. Niko kwadukwaho no kuruka. Nkaruka mu gitondo. Nkaruka ku manywa, nkaruka nimugoroba, ariko nkumva mfite ubwoba bwo kujya kwa muganga. Kubera ikize? Ahubwo nkivurisha ya miti bajyaga bampa, nkayituma abana muri farumasi. Ndakumva. Vuba aha rero muri iki cyumweru nibwo numvise ncitse intege cyane no kubyuka biranga pe. Ndabizi kuko muri iyi minsi nanjye nihugiyeho sinzamuke ngo nze hano. Ntiwirenganye. Nanyuze aho ucururiza nje kukureba mpasanga umwana, mubajije arambwira ngo ntumeze neza. Nibyo. Ariko kuko bwari bwije niruka njya mu rugo. Birumvikana. Ubu rero ntacyo nkibasha gukoza ku munwa mukanjye, kandi noneho ndaruka nkabona hajemo amaraso. Awe, nukwe gukomeza kuryama aha mu rugo Josephine, nukujya kwa muganga byihutirwa. Ewe, nyagasani we, ubuse ngo ufashe iki koko? Baba we. Ndumva ntari bushobore kubyuka mukanjye. Gerageza. Aho ndyamye aha, ndazenguruka gusa gusa. Gerageza ubyuke. Ngiye guhamagara umumotari akujyane ku kigo nderabuzima. Sibyo, ndaza ngukurikiye ariko ntiwaguma hano umeze utya rwose Jose. Ariko rero hari icyo nshaka kugusaba mukanjye. Ndakumva rwose. Nuvugana n'umuhungu wawe. Ntuzacikwe ngo umubwire ko ndwaye. Atazabimbwirira umwana bikamutesha umutwe, bikamubuza kwiga. Nabarumuna be narabihanangirije, ntibemerewe kubivuga. Ariko se urumva ibyo bintu ari byo koko Josephine? Umwana wanjye ndamuzi mukanjye, agira umutima woroshye kandi akankunda cyane. Amenye ko ndwaye ntiyaba akize ngo atsinde yasarira mu mahanga. Reka twizere ko ugiye kwivuza ugakira vuba. Naho ubundi ukomerejwe sinzi ko nashobora gukomeza kubiceceka. Imana imfashe nkire. Pardon. Umbabariye ko ngukuye mu bitotsi nuko ntari gukomeza kwihangana Mimi. Urabizi ko nakunda kukubuza kwisinzirira, ariko hashize iminsi itari mike nguhamagara ku masaha twumvikanye nkakubura. Nakubwiye ko iteka nzagerageza kukumva Mimi,
ariko nakubeshye muri iyi minsi sinkumva rwose. Shere, nukuri mbabara sinzongera gusiga telefone. Mimi, iyo wasize telefone ugasiga iPad, nkaguhamagara kuri telefone isanzwe nkakubura, nkaguhamagara kuri WhatsApp bikanga, uba wumva ndi bumererwe nteko. Ndabizi neza ko biba biri bukubabaze. Nge wari wampamagara ukambura Mimi? Oya. Iyo nzi neza ko nari buboneke sinkumenyesha mbere. Uretse ko muri iyi minsi ko nguhamagara nkakubura hari nakutakigora umpamagara. Himba, demera amakosa yose kandi sinzongere. Okay. Ndakubabariye ariko ntuzongere kumbabariza umutima. Ntabwo nzongere. Iminsi imaze nguhamagara nkakubura rero nari ngufitiye amakuru meza. Yewe nitwaye neza, ndiga, ntsinda neza, kandi ndakora cyane none ubu nahawe icyangombwa cyo gutura inaha. Kimwe bita resident card. Mbese unemerewe gutura inaha? Umva ari ikintu gikomeye ugezeho da. Ko numva bitagushimishije Mimi? Nukuri ndishimye shere, ndishimye pe. Ariko sumeze neza mukunzi, kutavuga wishimye nk'ibisanzwe. Sheri wanjye, shyiramo umwete wige cyane, harabura imyaka ibiri gusa. Ibiri nkarangiza himba. Urimo gutegereza indi tatu wajya. Nk'itatu, kuko kwiga kuvura ntibyoroshye. Bitwara igihe kirekire. Umuntu abijyamo yabyiyemeje. Kandi nizere ko utazarambirwa kandi naraje tubyumvikanye. Tuzarambirwa kugutegereza mukunzi. Kandi nyamara nzagutungura. Iva! Iva! Iva za! Ubaye iki bagwi? Umva sheri, mbabarira gato mbanze menye ikibazo uyu mwana agize. Imba, kubarira ndakurongoye. Kubaye iki se? Pabarira rwose nkurongoye wiganiriraga n'umukunzi wawe. Ikibazo wagwi, banze mbwire rwose, kubaye iki? Imba, kumva mbwire. Mama wanjye ararwaye. Ese ni ibyo? Mama wanjye ararembye. Bari barabimise. Amaze iminsi mu bitaro aje azabagwa. Niko, ibyo bintu ni ndabikubwiye. Na wari ubizimba. Mama yarabimbwiye, ariko nsaba kutabikumenyesha kugira ngo bitagutesha umutwe. Muri abagome. Ariko tuvugana, yambwiraga ko atarembye. Nibyo byanyu koko. Ndabigenza ndabimbaza we. Mama wanjye, mama wanjye niwe dufite wenyine. Mama wanjye ararembye koko. Ari mu bitaro kandi yuwe Yesu. Ndabigenza ndabimbaza we. Mama wanjye niwe dufite wenyine, ntubizi? Ntubizi rwose. Mbuka ndararembye, ibyo ntubizi? Ari mu bitaro kandi simba ari ngo mu rwaza. Mwana wanjye ni indangare, ni indangare cyane. Ntibazashobora kumwitaho. Ubu sindabigenza nte. Bakwiye muvandimwe wanjye. Wakwihanganye ko guta umutwe gutyo ntacyo biri bukumarire koko. Uze kuki batabimbwiye, kuki batabimbwiye koko? Kuki batamenyesheje ngo nshakize itike ntaye? Aya mashuri igihe naje kwiga ko ataruta ubuzima bwa mama wanjye. Ariko wumva uri kugenda ugahindura iki koko ku buzima bwawe? Mbabarira umbwire. Ngo ntacyo nari guhindura. N'umuntu wari guhindura iki nyine? Muri abagome. Niyo mpamvu rero wabimenye ugaceceka. Nawe uri umuntu mubihimba, uri umugome ubyumve. Kubona umenya ko mama wanjye arwaye ugaceceka koko. Bakwiye. Mbabarira rwose. Nzi ko ukunda mama wawe cyane. Kubyo umenya ko arwaye utari kwiga neza. Niyo mpamvu rero yatumye nkwihorera cyane. Ko atari wenyine afite abandi bantu bamuri hafi. Urumva?
abandi sinjye yimba ubuse koko ko nari buje utabare kwiga nziko mama wanjye arembye ntabwo nabishobora pe nta n'ubushobozi bwo gutega ngo njye kumuba hafi bagwire rwose ukomeza kumva ndaje ndebe uko ngufasha kubona uko ugenda ariko uramenye izibuke ko ugomba kwiga ugarutse udatinze urayumva bagwire Ndi umukirisitu rwose nzahora ndiwe kandi nzirinda icyari cyo cyose cyatuma nca umugore wanjye inyuma umukirisitu ugenze ndiwe oya iriya myitwarire ishobora gutuma rwose birangira uguye mu cyaha ubuzima ni bugufi gaspa sinabaho gutyo ngo mbishobore hakuze ko hari igihe mugira gutya mukajya kubyina none nkabona muramatanye we ukagira ngo ni ikimata cya matirini nkamwinjiramo nyine tukinjira nawe avugana ariko subu ibi bintu birarangirira mu kabyiniro cyangwa barabirangiriza mu kabyiniro wese urumva byarangirira ku gaspa ntabwo ko byanankurije amakosa ntatekerezaga amakosa ameze ate kama namuteye ndasha yampaye uteke kama nkabura amamete kaje ubu wa mukobwa twita inda yawe cyane da niyo mpamvu uyu munsi tutari kumwe karabaye rero ntiwumve ibyo ntinya ntabwo atinya ubusa ariko urumva gusohokana nawe no kumwimenyereza akagusura iwawe bitarakuviriyemo ibibazo ubwo umugore wawe uzamubwira ngo iki rero umugore kesha y'igitangaza umugore uzamubwira iki abagore banyu bakaboneza urubyaro ngo mutabyara bo mutazabasha kurera mwarangiza mukabaca inyuma mukabyarana n'abo bakobwa sha ariko urumva natuma yibyara gaspa hejuru y'abana bangahe mfite bose bagomba kwiga mu mashuri meza nakongeraho abandi hakareka namwohereje kuyihuruburamo agomba kuyikuramo ngo kuyihuruburamo cyane arabikwemerera se atabyemera se hari gahunda twari dufitanye yo kubyara na gaspa wari ukwiye kurekeraho kama uriya mwana w'umukobwa ukamubohora kuko mbona asigaye agukunda cyane ubona adatinya guhoza iwawe akarenge koko ntagita amukunda se uvuze ngo iki kama umva ni impamvu y'imana ndamukunda uriya mukobwa niyo mpamvu ntakintu ataha muri weekend zose ngo umine ahangaha mba numva ntashaka kureba uriya mugore umaze kuzana iminkanyari mu maso nsize umukobwa mwiza ukiri muto nkeneye cyane rwose abagabo turi babi koko niko umugore umaze kugira ati kuzana iminkanyari nyine yewe data we mbega kamari cyane da n'impamvu umugore wawe uramusebeje kandi umusebeje yarakubyariye impanga uba ugira aka kabiri nta soni ikindi ntibazanye iyo minkanyari ntayizanye muri kumwe ko mwashakanye mwembi muri batoya ubwo uramugaye iki koko nta nubwo ayizanye iby'ubusaza gaspa ayizanye muri iyi minsi aho yihaye gufuha ngo ntinda kugaruka mu rugo asanga induru iri hejuru yegere reka nkubwire ntacyo wakora ngo binyumvishe kama ubwo ni uko udashaka kubyumva umugore wawe ndamuzi kuva umunsi watangiye kumureshya ubona ari umukobwa mwiza w'umuhanga kera twese tukiga kaminuza none ngo ubwo ni urukundo rwacuye rero rutuma mbibona nko kubera gukunda umutari tw'umukobwa muto none se ko ubahiga rwose niko ye ndakumva ko beza bavuka buri munsi uriya nawe numara kumuhararukwa ukabona undi mwiza uzakurikira nubona n'undi mwiza ukurikire
Kwa gaspa umba ngubwire nta wamuruta kirazira ntibibaho ariko amaso yemeza nterekira gatwarwa yazi amata yemeza atuma atambuka bamureye amaso akabusanyura yazi uburangage burangaza abahitsi n'abagenzi urabuzi se umusatsi we mwiza w'umusere kugera mu mugongo agira rya maze yawe hindukiza maze akawumuhita mu maso ngahita ndeba ibiroriro ni wo ngura wuzi ntago ziminwa ye yinzi gasha asamaga gusa yewe ndumva ufite byinshi umurata koko cyane uribuka ukibona uriya mudamu wawe bwa mbere urabyibuka ubwo twari twicaye ahantu mu kibuga agatambukana n'abandi bakobwa baseka uribuka amagambo wavuze icyo gihe nyine ndabyibuka naravuze ngo uriya mukobwa useka neza akagira mu kanwa nk'ahimbwa ndumva mukunzi none ubu ubu saracyanze kera sha kuhagira ngo nawe yabonye abandi igitangaza muce nyuma ariko ntumuharabike kama urabizi ko agira akazi kenshi ko kwita ku buzima bw'abantu ikindi agukunda nk'imwe rwose we ntiyaguca inyuma kimusaba guhe Uzi ko ndubwo nari ngukumbuye cyane ntigeze nkuramutsa nishimye ndabizi ko nta rwango wabwiye wageze hano umutima wakuvuyemo sha ntarwo byo warakoze cyane kumberaho ntari inshuti yanjye warakoze kumara iminsi yose urwaje mama nubwo kwita ku muntu wabazwe bigora arahabaye ni ukuri ariko wanigoye rwose nta mpamvu yagombaga gutuma ureka amasomo yawe ngo uze bagwize nari mpakubereye pe kandi sinari gushobora kwiga nishi sinzi impamvu nyumva ko mama wanjye arwaye umutima wanjye wagize agahinda kenshi kandi ukaba waranze gutuza nubwo mama yantonganyije cyane nziza ko nabivuze nararebye nsanga ntashobora gukomeza guhisha uburwayi bwa mama wawe urakoze natekerezaga ukuntu bagiye kumubaga udahari umutima umwe ukambwira ngo uceceka niko ababyeyi babyifuza undi ukaza ukambwira ngo ari kugurira inshuti nyabake urakoze rata nshuti yanjye ibyo kuko wabimbwiye ntafite ukunzi bigora musaza wawe cyane kuko nahisemera nk'umusazi numvika ariko byibura ndaruhutse tuganiriye n'umugabo umukurikirana ngira inama ko mu mezi abiri imbere tugomba kumujyana ngo ushobore kongera kuhabona kuva namenya mama wawe ari umumama munini uhora yisekera w'imbaraga ukora cyane namubonye adafite intege namba bintera ubwoba mubona ababaye amarira amuzenga mu maso umutima urankura se basa ari bukabuke ngo amenye ko mpari nyinshi ngo amenye ko naje twizere ko ari bukanguke ibyo umuntu yibwira si byo biba koko igihe nahoraga muri njye ntekereza uko tuzaba twishimye umunsi nongeye kukubona none duhuye tubabaye ahora ni iki nanjye nokoshanishe numvaga nzagaruka ndi dokita bagwire mfite inkuru nyinshi cyane zo kubwira abo nasize harimo na mama wanjye mvaga umunsi nzagaruka iryo joro shaho nzararana na mama nyine tukaganira bukarinda buke urabizi bagwiye reka dufate ko iyi nshuro itabayeho mu mutwe wacu hagumemo igihe uzagarukira warangije kwiga oke igihe tugitegereje rero ko mama wanjye akanguka reka mubwire inkuru yanjye igeze mu mahanga ntiwumva ahubwo kagira inkuru n'umunwa wo kuyibara ndabizi n'ubundi ko hari ibyo utashoboye kumbwira kuri telefone mva nakubwiye utuntu duke rero kamaguruke nzivuge nyibwire ntabwo nyine nagiye mu ndege mfite ubwoba shaho mfite ubwoba upima nka toni wayengeza mo nange nabyibarere ariko nyine kuko nabonaga harimo n'abandi bantu ndiyakira nyine nihagarara aho uranze ntabwo ndagenda ngerayo masanga umuntu nyine ishuri nziga ryoreje kuntwara nuko aranyakira turagenda tugera ku ishuri nuko ngeze mu kigo nifuza kubona musaza wawe ariko nyine namaze iminsi ibiri ntaramubona kuko yari yaragiye muri stage mu wundi mujyi nishimye uzi ko yaje namubona nkiruka nkamuhobera ngahita ndira nishobora kubyumva ndagira ni ukuri ni ukuri ku imana nahise ngira umuhungu ayoberwa ibibaye
Musaza wa nyine biramucanga aburuko mfata buruko bigenze gusa nyine ari yumanganya arampobera arambwira ngo humura nuko dutangira kuganira mujyana aho nabonye icumbi ngira amahirwe nyine nsanga duturanye ni amahirwe nagize nuko nyine mu butumwa mwamwohereje turaganira ndeba nyitegereza ariko nyine ngacunga arebye hirya amuteye ijisho namwitegereza koko kumvaga aramwibagiwe se yego kuya sha yabaye mwiza shawo nabonaga yarahindutse yabaye bogari hari umusore utuje nyine uko yagiye ameze nyine mbona siko akimeze ndibyo nyine nza kubona ko nari nkumbuye umusaza we nari nkumbuye himbaza cyane ngakomeza umbwire ariko shawo nishimwe ukunda inkuru nuko sha ntangira kwiga kandi wumve ngo nta somo rishobora kuntsinda mba hafi kube kamfasha kwiga ntatuma ndangara na gato nyine nkora etide nicaye hariya nawe yicaye hariya andeba amazi ijisho umwana w'iwanyu yego sha ntashobora gutuma ndangara pe agataho ariko yanashakiye akazi ubu ndakora kibaba we mbega byiza cyane imfura cyane musaza wawe ariko nyine kuko njye nari ntarabona ubushobozi bwo kwiyishyurira itike we byagoye arayinyishyurira kuko nk'uko nabikubwiye nabayeho umusazi ndara ijoro ryose ndira nubwo wansetse uvuga ngo nkunda inkuru nawe uzi kuzibara baguye urabizi pe genda nishimye uzibeshye ubu mburonko ubwire musaza we ko mukunda nzawudodesha ikisi igifuka nabyo nzavuga kuko nzi neza ko umunsi umwe uzabyivugira abagwire ubusazi bwawe ntibuzatuma ubiceceka pisha nakunze urudashoboka ndabizi neza yimbaza kundamenya namuvugisha buri munsi yamubuze rero abura amahoro nkabibona yageze icyo amusaba igihe cyose atarakibona ntashobora gutuza abibona rero ko amukunda cyane kuzubaha urukundo rwabo ndetse amufate nka musaza wanjye ndababara mama urakangutse nishi mwahamagara muganga sha hamagara muganga reka mubwire mama urababara he umore mama urababara mu nda ndababara mu nda bigenze bite uwiko kumwitanya n'umugabo wasohora imodoka mu rupangu nawe namvugisha mwansanze nawe urire mbere ko mwarwanye wikuzo gukomeza kurira rwose ntumbwire bigenze bite sinzi ikibazo umugabo wanjye afite bamura mbwira nyine nicyo kinzanye kandi umbabarire nabonye ko wampamagaye mu gitondo rwose telefone yaraye muri saro urabizi ko uyu mugabo wanjye ari mu rugo ntayikoze sinakurenganya nshuti yanjye uba ugomba kwita ku mugabo wawe umubonye rimwe mu cyumweru umukumbuye oya iyo si impamvu yo kujugunya telefone ni inenge niyiziho njya nyipfa n'abantu benshi nyamara impamvu yawe irumvikana bamura none se byakugendekeye bite ko wampamagaye saa saba z'ijoro uriya mugabo avuye hano dushwanye bamura kandi twatangiye gutongana nijoro tukigera mu buriri koko ntubwire ko ari wowe witwaye nabi ariko yewe nari ndanabigwisha ariko singishoboye kubibika bamura nageze ubwo mubaza ngo niba arwaye abimbwire muvuze agiye kunsubiza ngo nzivuze ari njye kuko ni njye urwaye ubushyuhe bamura urwaye ubushyuhe gute se bamura umwaka ugiye gushira umugabo ataha akagenda uko yaje yabanje kureka gutaha muri wikendi akaza rimwe mu kwezi nabwo akagenda atyo inshuro ya mbere ndihangana iya kabiri ndihangana iya gatatu kwihangana birananira ndavuga ariko ampindura umusazi ntabwo ntabyo kandi nanjye ntekereje umuco no kwibambaza ku mugabo nsanga ndiwe ndaceceka akareka amezi aragenda batandatu kwihangana biranga ndongera ndavuga
Uiko, si nkumva neza. Agenda gutyo gutese. Ntashobora no kumuraho bamura. Tugera mu bibi agahita arebiriya agasinzira. Ibyo bintu kucyo utabimbwiye wikuzo we. Warashizeho kanyakwa kunyaba we. Ubwo araza mukaryama bugacya mukiriranwa nijoro mukongera mukaryama akabyuka akagenda akazagaruka ukwezi gushize bikaba bityo niko bimeze rwose umwaka urashize we iri joro rero namubwiye nti ibi bintu bimaze umwaka birakabije sinshobora gukomeza guceceka no gucecekeshwa reka tubiganireho niba hari n'ikibazo ufite ukimbwire kugira ngo abyakire neza abifata nabi maze atongana koko ngwiki ubwo satongana koko ashingiye kuki mbonye nyine ko gutongana nawe biri butume dukangura abana ndabyuka nigira mu kindi cyumba nibwo nyine naguhamagaraga ngo nkubwire agahinda ka yega we yo kandi rero agiye arakaye cyane niba zongera no kumvugisha simbizi kandi umugabo wanjye nuko ndamukunda bamura ndabizi ko mukunda wiku ariko subwiye yari impamvu yo kugira ngo mutongane koko aramutse yararwaye kuri umuganga ntiyakubwira ukamufasha kubona ubuvuzi nyine urumva nabifashe nk'ibintu bidasanzwe bishobora no guterwa n'uburwayi ariyo mpamvu namubwiye ko bibaye ngombwa yavurwa niko guhita asakuza cyane arambwira ngo ninyurwaye n'ibindi byinshi cyane yewe byoroshye mana yanjye we Kamari byamugendekeye bite koko simbizi pe ubuse mbibaze Gaspari ko yamusize mu rugo atari bugende azagenda ejo azindutse cha mbukiye cha mimi jeri naso mazira shiramu asiranshirana rwose cha mimi Kumba waza, pichesa. Kere mbasa. Iba! Ibaza! Uko mangulinde. Nyugu ya imba, nija wangu. Ego manda ya. Ya kunyagasa niba, waba ichi. Urakoze kuzawa kwe. Wajari jara huko. Kuna wajari jari? Ego, kunigwanyi ajara dole ndachana ya tzijika kunu wivona. Na kumba akuru ujuri muhonda kura na wili kujie wazi. Imbaza waba ichi. Jandiku. Pika. Ndika. Ariko se ndika. Ndakura himba. Fura ndika himba. Ndakura. Ndakura himba zaho wa himba. Fura ndika sha. Babarira winde kura bagwi. Sorry. Kuretse gato. Ariko se waba iki? Niki kumba ugahita ungwamo ukanegagura bigeza kandi wajya gucuza unkoze imbagaje. Ceceka. Ewe. Wivuga. Kuki? Ndashaka ko tumarana umwanya ducecetse dutya. Aya ndakurinde himba. Ibi ntabwo bisanzwe. Pardon. Pardon. Pardon bagwire. Kuki? Babarira n'ukuri. Babarira. None si zinzoga zose niwe wazinyoye himba? Njyewe. Njyewe. Shiz. Agui. Fita gahinda mu mutima wanjye. Ndumva no kubaho ntacyo bikemariye. Kukihimba. Niki gitumye uvuga ngo kubaho ntacyo bikumariye koko? Mimisha. Mimi. Mimi umukobwa nakunze. Umukobwa ngikunda. Ibi ni ibikemuriye koko. Mimi. Zaniyo foto ndebe nyumba. Mimi ni wowe. Ni wowe umuzibi. Uyu ni wowe utuma uvuga ngo ubuzima ntacyo bukumariye nyine. Uyu mukobwa ndeba aha. Ceceka bagwe. Ceceka wivuga. Ubusirane bugasanga kuko uyu yari we zingiro cy'ubuzima bwawe. Bagwe. Mimi naramukunze. Ndamukunda. Nese byagenze bite? Sinzi ikibazo mimi afite bagwe. Kwiki? Rwose kandi bimaze igihe. Nuko nanjye nakenga. Ese byagenze bite? Bagwi. Uziko mimi hashize igihe ngira hanya namuhamagara nkamubura. Agasaba imbabazi bikarangira. Muri iki gihe utaruhari rero. Nawe yari yarakuyeho telefone. Uranyumva neza? Nkamuhamagara nkamubura burundu. None ndebera bagwi. Ndebera ubutumwa bugufi mimi yanyandikiye. Do. Reba. Merci ndebe. Akira. Akira urebe. Merci. Isomere nawe. Himba urabizi ko ngukunda
Ariko mbabarira tube tubiretse gato muri iminsi ndahuze. Uranyumvira? Nako simeze neza ndumva iby'urukundo bitakinshishikaje. Ndasaze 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 ndasaze. Nako sihangane. Ntabwo nzi ibyo ndimo kumva. Ngo buciye inzira yawe nanjye nsiyanjye kandi ntumbaze impamvu yo kubana Nyagasani. Nyumvira nawe bakwi. Nyumvakwi. Uranyumvira? Umukobwa nakunze sogonderi yose. Urumva? Nkaza kwiga duhanye isezerano ko agiye kwiga. Nanjye nkiga. Nkanashakisha ubuzima ku buryo tuzarangiza narabonye uburenganzira bwo gutura muri iki gihugu. Nkagira amahirwe nkabubona nkiri umunyeshuri. Nari mfite gahunda yuko nzajya mu biruhuko tugahita dusezerana. Bityo akazabona uburenganzira bwo kunsanga ino byoroshye. None ndebera ngo mbe nciye inzira yanjye. Nawe aciye koko. Urandebera. Ega n'ubundi mama mwahubutse mukinjira mu by'urukundo mubitewe n'amaraso y'ubuto. Mutaraba abakuru ngo mumenye urukundo icyo ari cyo. Ngo gukibagwe. Mwahubutse. Ibyo uvuga wowe ni ibiki? Niba ari ibyo nkubwira ni ukurihimba. Oya. Wadabyihure nawe kandi niyo mpamvu nta musore nari kwemerera ko ntesha igihe nkiga yisumbuye kuko nari mbizi neza ko ntarakura nari mbizi neza ko nshobora guhubuka nkazasanga naribeshye nkababara cyangwa se nkababaza undi muntu ntabwo kubyishora mu gihe ivugire sha nturakunda ivugire gusetsa suko ntarakunda nshuti yanjye gukunda ndabizi ntabyo uzi cyane cyane gukunda ukunda undi nuko rero wimbwira ko nahubutse kuko umutima ukunda nawe urawufite urumva neza bagwi ariko rero hari ntekereje iki ki ikigaragara ntiyakwanze ahubwo gusaba ikiruhuko kandi wasanga ari byo byamufasha kwiga neza cyane ko ari mu mwaka wa nyuma oya kandi nawe nibyo byagufasha himba oya oya nokuri uziko wiga ugakora bityo ukeneye gutuza kuruta ibindi byose sibyo ntabwo mbyumva ntabwo mbyumva Mbawe iki kiganiro tukire kenza n'ibitabo twige sibyo kenza n'iki ibitabo oya inzoga na nyuye urabona zinyemerera kwiga bagwi warakoze kuza mu buzima bwanjye bagwi uri inshuti nziza kandi uri umuvandimwe mwiza ndagukunda agenda se nyine bana imiteto aha Gajya muri dushe yuhagire. Sibyo sinsanga utarakaramo. Nanye ngiye iwanjye rero ntegura ibitabo twigiramo n'umuti wo kukumara n'izo nzoga wiyuhiye ngo bakwanze. Ndanyuzwe mu mutima wanjye bitindirimbi bihumbi Narindi jambo nshaka kuvuga Beza, beza twagiye yewe gira vuba tugende. Urabona ibyo nkoreye Mimi? Uje utarwambaye umfungira radio niyumviraga indirimbo ngo tugende nta nisoni. Tugende se tugende tujyaye. Akira. We, ayo mafaranga n'aryo uyakuye Mimi. Akira kashi ubundi tujye gushopinga. Tugure imyenda, tugure inkweto, tugure makeup, tugure everything dusharame. Ndakubajije ngo uyu mafaranga wayakuyeye. Aya mafaranga nayanjye be. Nayanjye. Aya mafaranga ngana gutya wayakuyeye. Wowe uratangazwa n'amafaranga kandi ejo wundi uzabona nk'atabenzi shyashya muri uyu mugi. 0 kilometero yarayintumirije rwose. Sinarinzi ko byakomeye kugeza ubwo ahembwa guhereza. Nuko uriya mafaranga ni menshi cyane. Uko nyareba. Ntana yabaze arenze miliyoni. Beza we, zararangiye. Uriya mugabo arankunda cyane pe. Kandi nanjye nagerageje kumwikuramo aho kugira ngo binkundire ahubwo nkarushaho kumukunda. None se fiance wawe. Fiance wanjye uri mu mahanga hariyo ngiyo nabwirwa n'iki bye? Mimi, uyu uramenye utazababaza undi mwana. Yaragukunze ndabizi. Kandi ajya kugenda isezerano mwagiranye nari hagati yanyu ndaryibuka neza ariko ubundi niba ari uko mpuze ko ntaheruka kubona guhamagara kuri telefone ntiwakunda utareba hari ugureba be none z'uko kukunda prof yewe ko ari umugabo w'abandi cyangwa n'ukugira ngo umurye amafaranga beza we cyakoze bitangira numvaga nishakira amanota n'amafaranga ariko urukundo rurahari pe Mva ndarugumva iteka iyo muriba cyangwa ntamuriba
ndarwumva rwose. Abiyese muri abasazi koko. Urukundo ndarwumva. Ni gute utinyuka ukavuga uryo uzi ko uri yari umugabo ufite umugore we n'abana be. Wowe nturakunda niyo mpamvu be. Imana isandinde gukunda gutyo rwose. Nuko rarahembwa akaguhereza aya mafaranga. Ni menshi pe. Ni menshi se shaho aya kuri kamari kari nk'agatonyanga mu nyanja. Umvira koko. Be kuriya mugabo ari umukire cyane. Wawe se? Ndashaka wabandise ibyo bimbwiye. Ni profesori muri kaminuza zo mu gihugu no mu mahanga. Akagira umugore w'umudokotere ukora mu bitaro hafi ya byose. Urumva nyine kashi kiri n'abone n'umwanya wo kuruhuka none barakuyorera kashi bakakuzanira. Aho gusebe, wabanje ukamenya icyo yayampereye ariko. Yaguhereye iki? Uzi ko aya ngaya yayampaye ngo kugira ngo nkuremo inda yari yarantera. Ariko nyine kuko mfite umutipe tubyumva kimwe nihera ku buntu, ayikoramo ntacyo nshiye. Ariko noneho ndumiwe. Mbese ugukunda n'abagabo bangahe Mimi? Umwe ari wowe kumpa kashi. Undi uwo muganga nyine kuko mfashe igihe byakomeye ntwite akayinkuriramo ntababaye. Hanyuma na fiance nabaye mpaye agakonje bukeya. Ngo mugakora iki Mimi? Aho kugira ngo menye uko byagenze, meruka nsinzira ntwite, nkakanguka ndagakobwa keza gashima Imana. Yote gashima satani w'agatsindwa we. Washima Imana uvuye gukora ayo mahano yo kwikora mu nda. Umva be, ni nko kunywa fanta cyangwa icyayi ubundi ukajya kwihagarika. Ntibazagushuke rwose. Niyo mpamvu uwo mwarigize babikira Maria ngo batabatera inda mu gasa. Umva, ahubwo uzire kure wihera umwana ukunda. Ibindi nzabigufashamo. Mimi, tuzaba inshuti mu bindi. Ariko ibyaha byo ntituzabijyanamo. Nzakubikira amabanga. Ariko nabona aho mpera mvuga bene ibyo bintu. Kuko wakumva mbizi yagira ngo nanjye ndabikora. Komeza ubike iyo mari shaye imungu zizayikuryana. Nyumvira ibintu uvuga ni ukuri. Itegura njye kukugurira ureke kwirya aho ngaho. Ibyago biragwira. Ntabyo niteguramo tugene n'ubundi nari mvuye gusenga. Gusa mbabajwe n'umusore mwiza wagiye kwiga ngo arategure ubuzima azabanamo n'umukunzi. Atazi ko yasigaye ari sesabayima. Ni akazi ke nabonye ibyo namubwiye atarabyumvise neza. Kandi naramubwiye ngo abaciye inzira ye nanjye nciyange. Nakomeza kunyizirikaho rero ayo madorari azayohereze sinahirirwa. None se yamayo hanyuma ze ko murebana ntihagire uvuga. Wabahamagaye navuga iki yabahamagariye? Njye ntacyo mfite mvuga. Ngo kuko muri uru rugo bisigaye bimeze. Kuvuga ni ikibazo, guceceka ni ikibazo. Yamayo. Ibyo aribyo byose ntimwaduhamagaye ngo muduceceka n'uwiku. Ndabashimira cyane Gaspari na madamu. Impamvu nabahamagaye ni uko muri inshuti zacu. Turi inshuti zanyu rwose. Gaspa, uri inshuti y'umugabo wanjye. Cyane rwose. Naba murangi akaba inshuti yanjye. Yego rwose. Mu by'ukuri hashize igihe kitari gito mfitanye ikibazo n'umugabo wanjye. Mva mbese. Narabicecetse bigeze aho biranga mbibwira madamu wawe. Sinzi niba yarabikubwiye. Ariko uzi ko uri hanze wa mugore we? Waratanye tujya kubwira undi mugore amabanga y'urugo rwawe? Stop kama. Uhita ari umugore wawe Soni cyangwa umugore? Oya Gaspa, simbona n'impamvu yabahamagaye babwira ibibazo bidahari. Noneho umugore wawe ni umuntu utazi niba mu rugo rwe hari ikibazo cyangwa kidahari. Soni kama, ndashaka kubwira inshuti zacu niba hari icyo nagukoreye gituma umwima bigeze aho usigaye uza mu rugo byo kwiyererutsa cyangwa kwereka abantu ko tukiba. Uti nuko nta magambo mfite mbivuga mu Gaspa, ariko ibyo mvuze niko bimeze. Umugabo wanjye tubanye byo kwereka inshuti, ababyeyi, imiryango n'abatuzi ko tukibana. Kandi n'ukuri urugo rwasenyutse kera. Urashoboye. None si umwe mu bashakanye hari inshingano z'urugo atacyubahiriza, ubundi muba mwubatse. Ariko ni iki mudashaka gusobanura ngo mwerure mwabagore mwe? Ubwo urashaka kuvuga ko ntabyo uzi Gaspa? Ntabyo namubwiye uwiku. Niba utaranabimubwiye mucuto yarabimubwiye. Ariko njye narumiwe koko. Uwiku, ni iki wabuze muri uru rugo? Hari umwana wawe ubura Minerval? Ntugende mu modoka nziza? Iyo modoka waguze uyifate uyijyane uyongere ku yo ufite nayo uyigendemo. Nakuyongere ku zo ufite. Kuko naraye mbonye fakture y'uko uherutse kugura indi modoka nshyashya ku ruganda ntazi aho iri. Ariko mwamwumvise uyu mugore ra
uyu mugore ni utakinshaka ahubwo yabuze ahampera arampimbira ibidahari iyo fagitire wabonye niba ari umuntu wari untumye ubibwirwa n'iki imbere yo kurogo twubeshya abantu reka noneho nerure n'ubundi twese hano turi bakuru yego rwose turi bakuru tubone nuko tubikemura rwose kama njyewe naje mu rugo rwawe kwivaze baterekamo indabo yego narujemo kubikirahure batereka mu kabati navuye iwacu nabuze ibiryo ni iki wasanze narabuze ku buryo aricyo cyahankuye ko reka rero mbabwire nk'abantu bakuru kandi nanjye ndi mukuru ndakumvise niba ibyo uvuze ari ukuri kamari uri mu makosa yakora niki ni ko kama umugore wawe wamuzanye ahangaha iwawe kurya imigati wamuzanye kurya imireti n'umuceri n'ibirayi n'ibishyimbo niko iwabo aho twagiye kumusaba mu burasirazuba wasanze bashonje ngo tuvuge ko rwose yaje gusonzokera ahangaha iwawe hasore niko sha inka ntitwasanze zikamwa hariya ntibateretse amata ntibatunze ibitoki ntibigwirirana mu murima ntibisimburana mu muvure yabuze umwikamire ego hasore niko urasuzugura umwana w'abandi kuriya niko hari umuntu wagiye ku rugendo akanyura iwabo bakabura icyo bamuzimanira twese ntituri abahamya babyo umugore atabona urukundo rw'umugabo ngo arubone rugeretseho umunezero wose akeneye uragira ngo acecake ahangaha urumva udafite amakosa ufite amakosa kandi ni menshi kama ufite amakosa menshi cyane tugashyigikira amafuti ongeraho ko yagiye kumusaba iwabo kwa dogiteri nawe ari undi mudogiteri rwose ku buryo nta kindi yari yabuze uretse icyamuzanye hano mu rugo gasipa hasi nk'abantu rwose uyu mugore sinzi ikibazo afite kugeza n'ubu sindacyumva uba arabaneje wowe n'umugore wawe mukize mu rubanza mu bintu bitumvikana aho bitumvikana ni ubwo niko waretse kwijijisha kama icyo utumva se ni iki cyangwa aho nshingano tuzuze uraziyobewe niko tubwize ukuri ko umugore wahagukunda ubizi kuki ushaka kumubabaza koko iyo urugo rudasanwa neza ariko uzi ko imyenge isigaye yinjirwamo n'imbeba ubwo urashaka gukingurira imbeba mu rugo rwawe koko kama tubwize ukuri kuhigimasa urabona ukuntu heje abantu uriko nicyo ushaka ko nkiguye ngwino tugende ariko urasaze utasinze imyitwarire n'imyitwarire nyabagendwa nkawe twese twubahe ko wubatse ukuze kandi ubishaka ukarambagiza uyu mukobwa ukamukunda ukamukunda ariko n'ubundi ukajya kumusaba mugasezerana niko ikibazo ufite ni iki kuki koko ushaka gusenya urwo wubatse ubu ntabwo ubizi neza yuko iyo urwo rutubatse neza mu mbere bigeze aho ngaho rugasenyuka none reka mbere icyo gihe mbirangirize hano kugira ngo ubabuhamye buko byabaye murumva ajya ariko kugenda mbeshyera ibyo bamugaye nyamuneka ko makoma agasigaye ku wa mugore wa mugore ntushego babaye kurare kuki tubahe kama kamari rwose ubundi ubwo ni wa sasa twaje hano kugira ngo tubafashe tubunge nk'inshuti none urashaka hasoni uziko waragiye wakwisubiyeho ukareka kwisenyera urugo rwawe koko yewe arasuzuguye ariko akira kamwe kagishe kirohirwa sibyo kamwe rwose kagishyushye Emba Ewe data we Gutumira rwose Kwitsamura birahagarara Agiyushye kubi Umva se bidahagaze Aza gushira buhoro buhoro Urakoze cyane Emba Nta kibazo Ese wagarutse ryari nukuri mbe irangije pe yewe nahise ngaruka nuko nasanze usinziriye nkanga kugukangura nibyo ngakomeza kwigira hano kuko ngo sinari gukingira urugi inyuma ariko ngufungiranye
Ewa we. Ihangane ariko. Uziko Samuel zageze himba. Shizi minota 30 nyerejo nagombaga gusimbura pe. Gerageze ntego ke nitegure ngende. Oya. Mfatisha. Wihangayika. Nabahamagaye mbabwira ko urwaye baguye. Urumva? Gerageza kuruhuka muri iyi minsi. Urimo urakora amasaha menshi cyane. Kandi bishobora kugira ingaruka ku buzima bwawe bidasize amasomo yawe. Urabizi ko nshaka amafaranga menshi kugira ngo nohereze mama hanze kubagwa bwa kabiri. Yewe ndabizi. Ariko nukomeza gutyo ntibizavamo. Uzabura ubuzima rwose. Ikindi kandi. Uzi ko ngomba kwishyura minerivare za barumuna wanjye. Nkana babonera ibindi byose bakeneye kuko mama wabikoraga yarwaye. Bakwiye. Byose ndabizi rwose. Kuri iki cyayi nongera isomeho. Akira. Akira wongere rwose ugutomeyeho. Si byo. Ese uko umuhogo uri kuziba numva we. Ihangane ariko. Ibyo byose nkubwiye. Niyo mpamvu ngomba gukora cyane kandi simbyinurire. None si. Aho urumva wakora amasaha yose y'amanywa ndetse n'ay'ijoro. Ubuzima ntibwakwemera rwose bagwiye. Ndetse ariko umuntu washakaga kujya ku kazi. Bakwiye. Karame. Nyemera rwose ngo ukureho. Ndabona ntazi uko umeze. Eko baba bakwiye. Ufite n'umuriro ungana gutyo. Ndakonje cyane ariko. Imbeho nyinshi cyane himba. Ariko si n'ibindi. Ndangira ahantu ujya kukuzanira imiti ndende. Ariko se. Yewe. Byihorere. Ariko se. Imana yambabariye si ndembe koko. Ko ejo nimugoroba nintajyayo kuko ntazi ko nzabona umuntu unkorera koko. Kuko nshaka kugakora kose kugira ngo nyandikire mbone amafaranga. Mana wambabariye. Ikinini ndakibonye. Ngaha kiri kinini shaka. Kimereze nyumire kuko si jo se nshaka kwirirwa cyane. Akira kimwe. Bana metu by'ibinini byanga kubi. Kirarura mana yanjye. Wavuze ko witinyira ibinini ukareka kukibeshyera ngo kirarura. Bakwiye. Rero reka nkureke uruhuke. Njye gukomeza nigira iwanjye. Si byo? Yesho, mbabariye ntunsige njyenyine himba. Wakoreye Imana ukagumana nanjye ko mfite ubwoba. None se ufite ubwoba bw'ikiwe. Hano ko ntacyo waba. So, iyo ndwaye ngira ubwoba bwinshi, nasinzira nkajya mbona ibintu bitariho by'ibivampa yabije kuntwara. Shaka kugira umwana koko. Ibyo bivampa yako kuretse kubora birebye muri za televiziyo bibaho. Ndabibona rero. Okay. Ngaho rero ryama. Ngiye kwicara hariya mbe niga. Oya sha, oya himba. Kumfata se. Oya reka kunsiga sha. Si ubwo ko ari wowe muntu mfite hano kuko uransigira nde. Kuzi ko mama n'abavandimwe wanjye n'inshuti yanjye nishimwe n'abasizi wacu. Bakwiye. Bakwiye. Uri muzima. Ibyo uvuga urabizi cyangwa urimo uravugishwa? Ndabizi ukunda rwose himba. Kandi sinzi impamvu amaso yawe atabibona ko hari undi muntu ugukunda. Ibyo uvuga ni ibiki wagwiye?
ndabizi yagusabye kumuha umwanya ariko ntiwabiretse nkora umuhamagara umwihoma byose ndabizi himba ndabizi neza bakwiye uramukunda mimi uko ntiwavanye iwacu marari ukabuje kwirwari hano we bakwiye mimi rwose agukesha ijambo dore umuriro wakurenze niwe urimo gutuma uvugishwa ijambo rwose ijambo ryamo Shiri mbega byiza Rodina kiniki Rodina manina kiniki Ready. Umva uzi ko maze kumpindura umwana neza neza ariko rero sinishimye kama nubwo ubona mbyina rwose kwitishimye sheri mbongera umukobwa mwiza rwose undutira abandi bose nabonye ku isi mbwira impamvu utishimye umukobwa mwiza undutira abo wabonye amagambo se tuvuge ko atari wabwiraga umugore wawe muri weekend wanagiye utamenyesheje ngiye unyabwira ndi umugore wawe mimi kuva nakundana nawe ndakumenyesha ko ntarakoze izi ntoki zanjye kuri uriya mugore ariko kamari wamenya kubeshya mbeshya rikeye dore ntanze imana w'umwuga umuntu usigaye itaye wawe buri cyumweru ubwo ubuzwa n'iki koko ariko uzagira ngo ndahire ngiye kama rwose kugira ngo nemere ko nkunda by'ukuri nuko utandukana n'uriya mugore urashaka ko ntandukana nawe nicyo cyonyine cyanyu reka kutambeshya kama cyonyine nkunda by'ukuri kandi kushaka ko tubana nkuko uhora ubimbwira mba mimi uriya mugore aritwararika cyane ku buryo byangora kubona icyo mucinja mushakaho gatanye wowe byemereye gusa yewe amakosa nzayamushakira uzashaka ute mimi mfite umuforomo w'inshuti yanjye ukora ku bitaro akoraho ndakumva kandi rwose ndabizi ntacyo yanyuma nkimusabye nibyo nzamugusha mu cya ubundi wowe uze umufate imbona nkubonye kora hashashiri wewe umva nkubwire umunyejeje sinaguha iki koko yarampagamye uriya mugore ariko se sheri ndakumva nimutandukana ko muzagabana imitungo mufite 50/50 ugasanga dusigariyeho ibyo niko bigomba kugenda ariko ibintu ntacyo bivuze dupfa kuzaba twikundaniye tuzashaka ibindi gusa nturangije kwiga nzahita ngushakira akazi muri kampani y'inshuti yanjye muri kampani ntuba nicyo ngukundira kamari wanjye icyo dushyize imbere ni gatanya divorce rwose niyo itubangamiye kandi rero mu rubanza abagore bakunze kuburana abana uzamurekera abana be tuzabyara abacu ariko wibuke ko nubwo arabe nanjye ari abanjye bivuze se kuzaburana ubashaka nzabarekera nyine ariko igihe cyose ndise wowe rero banza umwiyenzeho umubwire ko ufite amadeni menshi ushaka kugurisha imwe mu mazu yanyu kugira ngo uyinyandikeho ngo iki nyine ugomba kubyitwaramo neza sheri nyine mbese gatanya ukaba uyihoreye igihe gito ukamwikundishaho kugira ngo aguhe uburenganzira bwo kuyigurisha bikazitwa ko nyiguze ikanyandikwaho mbese urumva nimumara gutandukana mukagabana byose kuko tutazabihomberamo ariko mimi urankunda cyangwa ukunda ibintu ubwo ntushaka kumfuka nk'isengera warangiza ukankatira kwa bakobwa wowe umutoroshye iryo jambo uvuze rirambabaje cyane kama guteze tekereza ibyo tubanamo byose tekereza ko nakatiye umusore wankundaga kubera wowe none ngo ndashaka ko wisenyera cyangwa ni wowe watumye nisenyera oya ntunyumve nabi mukungu ibyo ushaka byose nzabikora uko ubishaka rwose ese burya ntiwasinziriye mukangi ndice Jose hari icyo ushaka kugufasha se yo oya ntacyo mukangi
nuko mukanya numvise ngize sesemi ariko byahise bishira ndakwinginze kira Josephine rwose kira nukuru usubire mu buzima busanzwe abana bawe baragukeneye abakobwa banje bane barankeneye ndabizi mukangi gusa ukibona byanze uzahambere inshuti yanjye humura humura wivuga utyo yewe rwose uzakira bazongera habonetse ikindi kibyimba bavuze ko naho bazahabaga kandi bikagenda neza humura rero hari ubwo ngira ububabare bwinshi cyane nkumva nanze umubiri nkumva nanze isi nkumva ndizinutswe ngatangira kuburanya Imana mu mutima wanjye kwitaburanywa se muvandimwe ndabizi ni ukuri yiza kubiburanywa twembi twashinga urubanza tukayiburanya tukayibaza impamvu ya byose nayibaza impamvu itinyuka kundeka nkarwara igifu bigeze aha ari jye wadudubiraga abana banjye izi kose Kabogoza yazindutse agenda ntagaruke njya ntekereza ko Kabogoza yapfuye Josephine rwose kuko umugabo wawe mwari mubanye neza ntiyari kugenda gutyo gusa ashobora kuba ariho cyangwa atakiriho mukangi byose birashoboka ubwo nta kimenyetso na kimwe kinyereka ko Kabogoza akiriho umugabo wankundaga sha tutari twarigeze dutongana na rimwe umugabo wankundaga agakunda abana be yaba yaratewe n'iki kuduta akagenda ntareba inyuma koko yewe ntiyagiye iwanjye maze nk'imyaka ibiri yitahera cyane rwose bagwire yari afite imyaka irindwi aribwo agitangira amashuri abanza murumuna w'umukurikira afite imyaka ine undi afite ibiri undi ari uruhinja ndabyibuka disi ko yagusiganye uruhinja maze ukajya urira we ukarira ndabyibuka uribuka amarira narize mushiki utuye nahaza hano kuntuka mukangi ngo ndi umugore mubi ngo ninjye wamenesheje musaza we hashira iminsi nawe akahava akigendera atansezeye yewe ibyo tubyihorere Jose tubireke rwose ni amateka mukangira we ni amateka nubwo ntajya nifuza kuyabwira abana banjye nkaba nta nifuza ko hagira umwana wanjye wakundana n'umuntu w'umutemberezi waje gutura inaha tutazi iwabo kubirikize uko ubuzima buncika nterwa ubwoba n'umwana wanjye bagwire kurusha abandi nubwo ari bo bato humura bagwire wawe yavuyemo umukobwa mwiza ubwo ukunda agakunda n'abavandimwe be mukangira we ntakubeshye ndabona ubuzima bwanga nukuri yaba Imana yari imbabariye ikankiza ikantiza ubuzima nibura nkazishyingirira umwana nkamubona yambaye ikanzu y'abageni yararongowe n'umusore mwiza nk'uwo ajya mbwira muraseka koko ibyo biganira n'umwana wawe umva turabiganira cyane rwose umwana wanjye ntacyo ntaganiriye nawe erega kuva se yabura niwe twatangiye kujya tujya inama nk'umugabo wanjye maze tukaganira tukajya inama iyo tuvuganye kuri telefone rero simbura kumubaza niba uwo musore usumba abandi yambwiye ataramubona ndumva kwisanzuraho cyane rwose anyisanzuraho cyane ni ukuri ahubwo rero byatumye n'umukobwa wawe nishimwe ari njye yisanzuraho kuko kenshi yabaga ari kumwe n'abagwire ntaterwa isoni n'ibiganiro birebana no gukunda no gushaka tekereza ko icyo kiganiro cy'umusore umukobwa wanjye azashaka tutarakiganira na rimwe uti ni ukuri ni ukuri pe ko abakobwa bubatse abasore bameze nka paradizo mu mitwe yabo ra bazabakunda bakabatetesha mbese ngo buriya baranaryama bakabarota nyumvira ni ukuri niko bimeze aha nta soni ugira niba uganira n'abana ibyo biganiro turabiganira kandi ni byiza ariko ni ukuri warakoze kuganiriza n'uwanjye niyo mpamvu agukunda cyane disi uri kwa muganga ntiyahavuye na rimwe yaguhoraga iruhande ntiyamvaga iruhande bambi alo yego nishi ndakumva urumva shawe banza umbwire uko mama ameze ni ukuri kuko mfite ubwoba ko tuvugana akambeshya ko ameze neza kandi atari ko bimeze uzi ko niyemeje kutakubeshya abagwi ndabizi mama ameze neza rwose nakambyizere ko kuri iyi nshuro utambeshya da ntugire ikibazo hagize igihinduka nakubwira yego shawe urakoze cyane
Bese makuru ya musaza yuko kuva yazi Rwanda taramvugisha. Ugira ngo senge ndamubona bagwi. Nk'uyu munsi kuko ari weekend yazindutse kare cyane ku buryo nge na mama twabyutse tugasanga yagiye. Narabikoze nishimwe we. Ukoze iki bagwi? Wakoze iki? Chamana niyabikubwese nabwo akubwiye ko ndi umusazi. Reka da. Yego ntiturabona umwanya uhagije wo kuganira kuko kuva yageri n'umbo nasa n'udahari. Abafite ibintu byinshi atekereza ariko nta kintu yigeza kumbwira ho pe. Nishi. Karame. Sha, nararwaye maze mvuga ibyo ntagombaga kuvuga sha. Wamubwiye ko umukunda se we? Simbyibuka neza pe, ariko kumenya narabivuze. Kuko nkumburiro nari mfite ugabanukiye. Yarandebye araseka, araseka gusa nta kindi. Nyine umubajije ngo ni iki, avuga ngo ntacyo. Mbabarire unyumvire. Yego ko. Kuko rero twari turi mu bizamini bikaze, ntitwongeye kubona umwanya wo kugira ikindi tuvugana kitari amasomo. Kandi rero we yamaze gukora ikizamini cya nyuma, ahita ajya ku kibuga ngo azi Rwanda. Niba warabivuze waramaze bagwi, ni uburenganzira bwawe bwo kumukunda. Oya sha, ubanza narakotoye. Aha. Ako sha ukuntu ari umuntu mwiza n'ukuntu ni mama babazi. Byari bimaze kundenga. Kwa kenshi yamuhamagaraga turi kumwe akamubura. Ngo nguki? Yaramuburaga. Yo. Aho muboneye ntibanavugane neza. Nkumva ndababaye. Agahinda kakanyica nkenda kurira nk'aho ari njye bibayeho. Ahubwo kuki utambwiye ko mbabariza musaza wanjye ko mba naragiye iwabo nkajya kumutuka? Oya sha. Ako sha nkabibona ntiyarakiza hano nka mbere. Aha. Ayo byamuzanye rero mu bitega amaso. Sha narabibonye ko himbaza adatuje na gato. Kandi nawe. Ii narabibonye. Kandi umutima ukundi udatuje nyirawo ntagira amahoro. Niyo mpamvu se ntacyo tubwira. So kutagira icyo mbabwira sha nuko ntacyo bagwiye. Aha. Eka nkubwira uko mama yambwiye ansezera ngiye kugenda nishe. Ngaho mbwira. Yarambwiye ngo warakuze noneho urabyemerewe. Nawe rero urabyemerewe kuko uri umukobwa mukuru wo muri kaminuza. Onshoka sha wibereye mu mahanga. Ntibivuze ko ntagomba kwitwararika sha. Nibyo pe. Nirinda kunyerera kuko meze nk'umupirarira. Abizi mama ararwaye, akenera imiti mu gihe ategereje kujya kongera kubagwa. Yego shaho. Nshatse rero njye ntanibagirwa ngatekereza abo bonyine. Nawe uri umuntu bagwi, ujye ubatekereza witekereza. Umva sha. Eshi. Karame. Rero ndashaka kugenda, ugiye ku kiraka. Eh? Akansezera ryoshye no gukora nisanzuye. Ubundi nakunze udashoboka ntazi umunekero, menye niba hari icyo nkekaho. Nyizera nshuti yanjye, ndakunekera rwose. Nta yindi fanta shaka beza we, urakoze cyane. Nukuri mihangane mimi ntarazi ko muza yabimenya ntiyari kugenda. Maze iminsi ne mu Rwanda kuva nahagera naramuhamagaye sinamubona. Mana we. Uriya nawe rwose ntakita kuri telefone ye. Ndamurenganya n'icyo tumva. Wikwirenganya hemba. Ko nindu kumangaze. Nanjye ndamwumvishe reka ndebe. Eko Yesu. Kimi, ubushuti. Uje hano uyu modoka. Ushaka utwaye nizere ko mutazanye umuriro rutaka wa gicucu. Ni wenyine ni kamari wanjye. Hey, karibu mimi. Karibu iwawe nagutegereje. Ni Darota cyangwa. Ni wo ni wowe himba. Ni njyewe mimi. Wese hano wahageze ubu ngubu. Nayoboje kugeza mpageze. Kaya nawe urabizi ko umutima wawe utahayoberwa. Icara ahubwo sutagwa. Himba. Reka mbahe umwanya muganire. Niko mimi. Niki cyakubayeho koko? Ubu buzima nibwo wahisemo rero.
Banza umbwire nyine impamvu wowe uje utambwiye kwari ukugira ngo ntungure cyangwa nuko urakoze nyine uranunguye. Nari kuguteguza gute nguhamagara ntunyitabe nakwandikira ntunsubize. Nyine sinabonye umwanya nyuma ya graduation nahise mbona akazi kambana kenshi. Weekend nayo mba nasohotse n'ishuti, urumva rero nta mwanya mbona nawe kabisa. Ok, ndabyumvise. Ikibazo nshaka kukubaza ni kimwe gusa Mimi, sindi bukubaza icya kabiri. Kuko bwamaze kwira kandi ngomba kugenda. Ako ntabwo tukwirukanye. Ushobora kumpa akanya nkakubaza ikibazo kimwe gusa? Yego. Ndabibona ko wanyoye. Ariko sinishi zo kugutesha ubwenge ibyo uvuga urabizi uranatekereza neza. Mimi mukobwa nakunze, uracyankunda? Ako rero nawe urambaza ibibazo byinshi himba. Rwose wareka tukazabiganira ejo ntananiwe. Ndananiwe cyane. Subiza, kuko nyuma y'igisubizo uri bumpe, sinzongera kugutesha umwanya nguhamagara uhuze. Sinzongera kugutesha igihe nkwandikira ubutumwa burebure bumeze nk'igitabo nk'uko uherutse kubimbwira. Ukambwira ko mu buzima bwawe utigeze ushobora gusoma ibitabo. Aha, ariko rero nawe wabifashe nabi. Nyine himba sinakwanze gusa ndabuze. Nongeye kukubaza iki kibazo Mimi, uracyankunda? Ntabwo mbizi. Ok, sawa. Mbega Mimi ngura b'umukobwa w'ikigoryi. Nese mbega Mimi ngura isenya rutararugeramo. Yewe ukuntu wari ufite umusore mwiza ugukunda, ubwo ko profesora atumye wisenyera uzi ko afite umugore n'abana, atuma itandukana n'umusore ugukunda kuriya Mimi. Ndakwinginze mukurikira umusaba imbabazi sha. Ngewe mukurikira. Muri iki gice cya mbere cy'umukino narisenyeye wanditswe na Kubwimana Seraphine unonosorwa n'Itore Ndamutsa mwumvisemo, Kamari mwakiniwe na Tuyishime Jean de Dieu, Gaspari mwakiniwe na Nitegeka Graciane, Uwikuzo mwakiniwe na Nyirarukundo Beatrice, Bamurange mwakiniwe na Maria Cecile, Mimi mwakiniwe na Yeme Mugeni, Beza mwakiniwe na Maria Olive, Himbaza mwakiniwe na Twagirayeze Variste, Bagwire mwakiniwe na Karangwa Liliane, Nishimwe mwakiniwe na Mukeshimana Jeannette, Josephine mwakiniwe na Murizaboro Marie Antoinette, naho wabakiniye Mukangira ni Mukamusoni Josephine. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafashe amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Ni mugira ijoro ryiza. Ikinamico.